kubera ko ni n'ibisirimu byavuye mu Faransa kano ga spray karahumura nako wakoresha kugira ngo imisatsi yawe igire volume ubone ni wo musatsi ufite igiti ubyibushye ikintu rero wakoresha ha ngiki ikaze ku mubyeyi magazine niba uri mushyano tuguhaye ikaze njye nibahizi umutesi Lydia niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane ku mubyeyi magazine muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe akantu k'ingenzi k'ubwenge umusirimu wese ufite imisatsi idefrije agomba kugira agomba gutunga agomba kujyana muri salon igihe agiye gusokoza ako kantu rero kameze gute hari igihe usanga tubona abantu mu ma video ku ma social media bafite ibisatsi bibyibushye bafite ibisatsi bibyimbye ukabona umusatsi ufite ikivolume ukavuga utisha birasengeye ntabwo byambaho bira n'ibintu by'abastari ariko ntago bikimeze gutyo kubera ko nawe wabigira rero wakoresha iki ni iki wakoresha kugira ngo imisatsi yawe igire volume ubone ni wo musatsi ufite igiti ubyibushye ikintu rero wakoresha ha ngiki hano dufite spray wakoresha kugira ngo gufashe umusatsi wawe ugire volume ubone ni cya gisatsi kibereye ijisho kibyibushye ndagira gutyo ukabona n'umusatsi ufatika rero iyi spray ikoreshwa iti iyi spray ni spray ya marque ya L'Oréal akaba ari marque izwi cyane kandi y'insirimu niyo mu Bufaransa hanyuma rero ikoreshwa iti kwa kundi uvuye gukaraba mu mutwe umusatsi wawe ugitose ugiye gusesha fata iyi spray umukwafere ayigushyirireho ayispraye ku misatsi yawe hahandi hasi ku marasine hanyuma ayispraingeho akwize hose mbere yuko acishamo tongs cyangwa se flat ikiza cy'iyi spray rero ni uko iyi spray igufasha guproteja umusatsi wawe kugeza kuri degre 230 urumva kuri izo degre ni hahandi umusatsi wawe ugomba mbese umusatsi uba uri proteje ntucikagurike kandi nanone ntunanuke ngo ubone ngo karoroshye rero niba wajya kugira ikibazo cy'umusatsi mukeya ubona uryamye ku mubiri utabyibushye udafite volume igisubizo kirahari ngiyi spray wakoresha iyi spray rero wayikoresha ku misatsi waba ufite n'imisatsi isanzwe ari myiza ni byiza yuko wayikoresha kugira ngo ujye ugira volume ujye ugira umusatsi ufite volume akandi kantu k'akarusho ni uko irahumura wagira ngo ni parfait ntabwo mbizi ariko irahumura kwa kuntu ubumva ni akaodori karidu kagasirimu atabya bintu byica amazuru haga parfe bijya kumera kimwe ntago izina ndiri kuza ariko irahumura rero umaze gukoresha iyi spray imeze nk'amazi ka spray ngire gutyo murebe uko imeze urabona ko ni nk'amazi noneho umaze kwishyiraho rero kugira ngo mbere yo gushyiraho tongs cyangwa se flat kugira ngo bagukorere brushing niyo ugomba gukoresha kugira ngo imisatsi yawe ibe ibyibushye kandi imeze neza ngiyi yitwa Ernest Satin hanyuma rero bamara gucishamo tongs yawe na brosse kwa kundi bamanuye cyangwa se banasokoje bisanzwe bugiye gushyiramo coiffure ukarenzaho kano gaspray aka ngaka hanyuma rero umva ukaba wirebera ukuntu imisatsi yawe imeze neza urumva nitwibanire kuko ntabwo ujya muri salon kenshi
kandi no uyikoresha wenyine kuyigura nta gihombo kirimo kuyigura uba uri kwiyongera ubusirimu kwiyitaho kwimeza neza no kwitetesha kugira ngo ibyo ukora ubikore wishimye umusatsi wawe uwe umeze neza hanyuma rero kano ga spray nako karahumura ariko ko ari nka spray batera inyuma burya ibintu byiza ukoresheje gami imwe ntako bisa rero ibingibi nakarusho kubera ko ni nibisirimu byavuye mu Faransa kano ga spray karahumura nako Ntacyandi kubyumva nako karahumura nuko ni ibintu by'ibisirimu ni ibintu bizwi ni ibintu bitica imisatsi ahubwo biyiproteja rero uramutse ukeneye iyi spray ya mbere yo gushyiraho ugiye kubana mbere yo gukoresha tongs cyangwa flat ni ingi ukoresha hanyuma wamara kugusokoza bacishijemo brosse bacishijemo igisokozo ugakoresha kano ga spray ubundi ugahaguruka umeze neza ukibuka ukabitahana kuko ni ibyawe sibyo rero biguhumura uramutse ubikeneye ndabashyiraho nimero hanyuma nanone mwabisanga I Remera munsi ya Polyfame ku muhanda w'amabuye ku giciro kiza cyane ndebero niba utarakora subscribe uyikore ukore like ukore share hanyuma tugumane ku Mubyeyi Magazine murakoze cyane rero nawe utaha bye